Umwaka mushya muhire wa 2022. Uyu ni umwaka nkwifuriza ibyiza byose Imana itanga. Ndagushimira ko twabanye mu mwaka ushize, by'umwihariko ko wanshyigikiye mu kiganiro The Barbara Show. Abatumirwa ndabashimiye cyane, ariko n'abadukurikiye, views, likes, message zanyu ndazibashimiye. Uyu mwaka rero ndashaka kugira ibindi bintu wenda nakosoraho, cyangwa hari ibindi bintu twakorana, kuko The Barbara Show ntabwo ari iyanjye gusa, ni ikiganiro mfitanye nawe. Ndashaka ko uyu mwaka tuzagira ibintu duhindura. Ndashaka kubaha nimero za telefone kugira ngo mungezeho ibitekerezo, ariko nanone munafata amavideo mumbwire ibiganiro byabafashije, ibiganiro mwakunze. Munabinyemereye muzanyandikire mumbwire muti ndakwemereye video yanjye uzayikoresha mu gutanga raporo y'uko umwaka ushize wagenze. Ni 0791212587, 0791221258 7. Ngezaho ibitekerezo byawe uburyo The Barbara Show muri 2022 yaba nziza kurushaho. Urakoze.